Domi singutabaye urakoze cyane nteramenye umuceri ako karareba kara ukuye igihembo pose bakagaze Asongera gukorera nk'irimo abakoze karakuko ugatinyuka ukubita umuntu nk'uyu nguyu ko mu muyi aza kurwana muri uru rugo hano afite ubuhe burenganzira afite ubuhe burenganzira haguruka umujyana umusubize kwa Gakire dore niyo yashatse kubera iki bino bintu haguruka umuheke umuvana hangaha umujyane karakuko nawe imbwakazi bititse maje kunduka ntabwo wabyumvaga ngo mfite umutima w'umukara ngo wanye ngo yasanga n'amaraso yanjye ari umukara koma musosi wandagara undi nta muntu ujya umenyera Domine wagira amahoro asoni ase mama Karine ni biki yavugaga ngo mufite buretse ari ahubwo nawe banza pfuye mufitanya amabanga ngo umugome ni mabanga ki yavugaga ko nge ntabashaga no kumva ibintu ari iki ntakubwiye ibya bindi ashaka kuvuga harazi ko ntacyo nari kubwiye ibintu byose muri gukora muzabyica ziba yeje wowe ufite izihe mbaraga ubu utikura no kuyune wakora ikira ariko uyu ni ubyiteye none se ko n'abaza gashanuka yarura ibyo atatetse rwose ni ubyiteye rwose ntimukazajye ibi bijya bigusoma nawe ntukivange mu bibazo by'abantu usanze karara ku igihembo ngaho muheke umujyane kwa muganga cyangwa niba wumva mubabarira iki se ndaje mpamagara ambulance mvuga ko cyaguye igihumbi wahamagara Shema se akamujyana kuri mwene wabo hariya bakabafunga bombi bagakingirana neza ambulance ushobora kwizana bagapima kwa muganga bakabona ko ari ikintu bamukubise abaganga n'abahanga mwana wa uzubwenge ntuzasubire kwiga bamujyane hamwe telefone yanjye mpamagara Shema hanyuma ubundi wowe uzabikora hiki umwari baramutwaye niki baraje bakijyane niba ngombwa nawe bazagusangisha umwari yandahanari urakomeza kwanga gusinyira imitungo uzabureba izakubaho yanzane telefone yanjye mpamagara urareba birasa dori urareba niba washaka ubu usinya mbere y'igihe cyose atari amagambo yawe uyu nguyu niba agize icyaba amaraso yakubazwe amagambo wavugaga ni yamugize nawe wowe hano nzagushyira bira ntabwo nshaka kupfa uzapfa uruhongohongo ukurwamo ijisho ucibwa ugutwi ujombwa ibiti byuma mu nda ucibwa akaguru ntabwo uzahita upfa wowe uzapfa uri igihirimbira ikintu cy'igihiri kiri aho ngaho inyifurije bizakugira ariko umunwa wawe niwo utuma n'abantu babakugwa umuntu wese uje kukureba ahura n'ibibazo byaza ubundi wavukanye umwaka uwe wowe wavukanye uwe mwaka kuri isi y'Imana ubundi iki cyako warangiza ukavuga ngo urasenga ubundi usenga ikimana irakuza mama agira vuba ahubwo nongere gukingura igipangu have nta muntu wongera kwinjira hano akiri guhumeka nashaka we yanapfuye bamutwara umufuka bajugunye muri Nyabarongo Allo sha ni sawa si wangu ndaho nyine ariko si cyane tu uzi ibibazo mfite iwanjye wa mugore ngo ni Karine yashogoshe yagiye ngo agiye kureba umwana we ngo mu rugo ntabwo ari ibintu bimeze neza ntabwo turi bumvikana urebye ariko urabizi n'ikindi ndurwango njye ndashaka gutandukana Karine ibintu byanjye na Karine bikava mu nzira nkashaka ubuzima bwanjye nawe umuntu mu buzima bwe cyane rwose none ntango ki wese kuba afite imitungo ibyo yakoze biramureba nanjye nari umugabo ntabwo nafite inshingano z'umugabo se urumva umugore ashaka umugabo kugira ngo akore inshingano z'abagabo hanyuma yaba ari njye yasanze afite imitungo ntabwo nari kuba ntari kubagoza amategeko avuga ko abantu bazanye ivangamutungo bagabana bakaringaniza ubu imyaka maranye na Karine wigeze wumva nibara n'inda yakuyemo reka nkubwire n'ubundi ajya avanga amaboko atariki ntaramukanya pe ngewe n'uramubwo ntabwo tujye duhuza amaraso gusa we ngomba gukora divorce nawe ese ntabwo uzi ko hari icyara najyaga nitara cyara nkiri umusore
dufitanye n'umwana rwose kandi umukobwa mwiza cyane rwose wihoho apa ndashaka umurongo wapfuye rwose none uru ntabwo muri stress za Karine umpoza kuwa kajwiga wagira ngo ni umunyerondo hey kugira ngo ko mfite umukobwa senateri ndashaka kwibanira nawe none umva nkubwire ubu sinshaka ko ari nazagaruka muri urugo ubu nihashaka haza inzego za leta nihashaka hazaze polisi ubwo nyine azake gatanya ariyo ngiyo yagiye kuri umuhungu we hanyuma n'amafite uburenganzira azagenda ke gatanya tutandukane tugabane wazana nkoza amakosa ariko shabwa nishaka nzamenya kuzi Karine kugeza umutonye nta gakini n'umutima wanjye nta gakini umutima wanjye ndamaje gukira mu ndi c'est tout c'est fini kandi none kugira ngo nakugize n'ukuri ndugu yangu subize ko njya afata ibyemezo kuva na kera uranze wowe kandi ntabwo ushaka gusubira mu rugo hano agumiyo yagiye kuri umuhungu we nanjye ubwo ngiye gushaka uburyo niyunga n'uwo mugore wanjye turere umwana wacu kuvuga umugore umaranye nayo imyaka ingahe atabyara wagira ngo barayizinze inda ntabwo igiva mu mwana imyaka ingahe imyaka igize muri ingahe yose nta n'inda yavuyemo nibura iyi maraso yanjye ntabwo yahuye nayo rwose sawa noneho ubwo reka nkwereke ndaza guhamagara duhurane tuganire neza ungire inama kigabo ushaka sawa sawa santi hano ni Karituza ahasa nahageze bahakoze pole kuko noneka ihangane njye maze kuhamenyera nagiye kubona mbona barakuzanye nonese wowe kuki uri hano njye mamaze iminsi baramfungiye ku mana nyagasani utambwira ko ari domi hari undi se mfite inyota koko uraza kumenyera njye naramenyereye aho kubwira byagenze gute ku buryo bakuzana hano hantu mperuka nsanga uratufa na nyina bari gukandagira birasa natangiye kugira icyo mbabaza ntabwo se bari abantu kuko barashaka iki ntabwo bari abantu ni abagome bariya abantu ntabwo ari abantu beza bariya abantu barahindutse kare njye maze kwiheba ntegereje ko Imana iza kunyicyurira reka kurira komera njye ibintu byo kurira amarira ubu yarakamye ntabwo nishaka kubona umuntu uri imbere yanjye ahubwo dukwiye kumenya ngo turakora iki nta kindi wakora uretse gusenga kare usigera ahereye nsengera amagambo yo kubwira Imana amaze kunshirana ni ukuri pe njye nsigaye nicara nkavuga ati Imana yonyine niyo ikwiye kumenya icyo gukora uririmbyi yararirimbye ngo hari ibyo Imana ikora atarasenga ariko hari n'ibyo Imana ikora wasenga wenda ibyo byo ndabyemera ariko si ukubeshya ubu ni amagambo mfite yo kubwira Imana pe amaze kunshirana mwami Imana wowe ureba ibihishwa
abana b'abantu kuri iyi saha ntabwo bazi aho turi ariko wowe urahazi ni wowe waturinda nk'uko warinze Daniel mu rwobo rw'intare. Mana ikora ibikomeye turagusabye duhambura iminyururu nk'uko wahambuye Daniel ugahambura Pawulo ari mu nzu y'imbohe. Turakwinginze Nyiringabo uri kutugirira impuhwe. Umwanzi Satani yaraduteye, abarozi barahagurutse, ndahambura iminyururu yose Satani yatuziritse, ndakuraho imyuka mibi yose mu izina rya Yesu. Wowe Mana Nyiringabo ndakuraritse urukubane natwe. Ijambo ryari riravuga ngo uzakwizera uzamwiyereka. Imbaraga z'abantu b'abantu zarangiye Papa, imbaraga z'abana b'abantu zarangiye. Ndaguhamagaye kora imirimo n'ibitangaza, tabara umwari, urengere birasa umwana wanjye, adutabare Mana, utwiyereka ko kuri Imana twatabarwa n'andi atari wowe. Imyuka mibi yose turayishwanyaguje, turakubita hasi imigozi yose ya Satani, turirukana imyuka y'abarozi, y'abarangi, y'abatavuga Imana mu izina rya Yesu Kristo. Turaguhamagaye Nyiringabo, turakwizeye. Amen. Kare twizere ko ari Imana igiye gukora. Yesu we, uzi ko umwana wanjye agiye? Aha, arumiwe koko. Rwose turumbutse kandi. Nurumbutse hano, aha dore niho mba ndi. Njye mba nibereye mu kazi kanjye kumva ngo umuntu arambwiye nkumva amajwi yawe ansanze aho nibereye. Ukaza kumviriza. Nkavuga ati wenda babona banshaka. Kugira ngo urampamagaye naza. Umva uri kuvuga ibindi. Ibindi biki? Yewe. Wumvishe iki? Numvishe ko ugiye gushaka. Ugiye ngo gushaka ngo umugore, uriya mugore ujya uza hano, ngo mufitanye n'umwana, ariko we muntu ni munini we, umuntu ni mugari pe. Ubu ugiye gufata inshuti y'umugore wawe, muryamane nako ukora ubukwe, maze si inshuti ye byagenda bite? Bamubwira Matiro. Karame. Wowe n'ibyo biro byawe ufite n'urwo rutwe rwawe rumeze nk'igihaza, urabona no kugira inama. Erega naba mfite umutwe umeze nk'igihaza, naba mfite umutwe umeze nka watermelon, naba mfite umutwe umeze nk'ikijumba wenda gihengamye, ibyo ntacyo bivuze. Kuva njyewe Matiti, kuva umunsi wambwiye ngo ucyagiye ucitsa ngo turyamane, ukanagerekaho gushaka kumfata ku ngufu ngo ubite ikintu ku mutwe, icyubahiro do nase nkandagira cyese kigenda. Ubu nanjye ndi madamu reka ntago nshaka se ko tujyamana se. Ubu nanjye hanyuma warabikoze. Erega impamvu ntarabikora biterwa no kugira ngo mbanze ngo muri make bashaka ngo umprofite turyamane utware busugi bwangu. Busugi bwanyu mvuga busugi bwangu utazi igiswahili ukamigusobanurira. Ubusugi bwanyu ubupereke, kubupereka bivuga ngo ubutware, none ujugunye Gasiya kuko ngo ndi umukozi. Rero ubukozi bwagiye, uranye ndigakire, ndi madamu gakire. Ugiye kunca inyuma rero ngo ushaka n'undi mugore ngo nuko mwabyaranye. Ariko Matibo, igihe umaze hano cyose maje gusaba inshuro zingana? Katuzibare. Cya gihe ntandaraza, cya gihe unwara mu cyumba, cya gihe mahina dufata n'inshuro hafi, cya gihe ngusaba mu 10 na cya ni inshuro nyinshi, nk'inshuro 7. Hanyuma warampaye. None se kamubaza nguhaye katuvuga rero ko tubireke twabaye abantu bakuru. Ubu nguhaye se base baraka gushakana n'ura mugore. Ariko se tubivuga. This life no balance. This life no balance. So what are you saying? I'm saying this life no balance. Keep quiet. Yes, I should keep quiet simply because you are my boss. You are not my boss anymore. You are not my boss, so
mba nkubwira ibyo uri kwivugisha wowe ubu ngubu even me I'm the madam tujye mu gitanda uri tayari mu gitanda kumara miki madamu ku munwa se wa muginga we uri kwirebesha gute akosubura ati nta nubwo uri kubona imbaraga mba nkoresheje kugira ngo ngere hano koko ariko sinjye uba gusohoye buri munsi ndwana nawe nkurura ninjiza mu nzu mu kandi kanya nasohoka ngasanga uri hanze ubundi usohora mfite imbaraga zo guterura ibiro byawe nusohoka ujya umenya ko ari wowe uzajya wikuruza n'ubundi ugaruka bitari ibyo mu minsi iri imbere uzajya urara hanze nibikureba amaboko yanjye amaze kuzanya pinya wagira ngo nterura ibyuma ko wagora nterura ibiro 100 angahe izo kuki utananuka kuki utagabanuka aho byibura umuntu ajya abona n'uburyo agutebura urabona utatuvunisha rero ndashonje ehe indi ngana gutyo ubwo urashonje ako si umeruka kurya ryari ko wahagurutse ukajya guteka igikoni ntuzaho kiba haguruka ujye guteka ese ubundi ubwo urarya ibihe wahashye wakoze urarya iki harya uwari uwakoze urumva haguruka ujye gukora uzana ibyo kurya ubundi uteke kurya ese ujya utekereza ko byibura uzabyara nzabuzwa n'iki kubyara ese uramutse ubyaye umwana yamara kuvuka ugapfa wakifuriza uwo mwana kubaho nabi ni wowe uzaba wanyishe se birasa niyo nazapfa nzapfa nyuma yawe ntabwo nzapfa mbere yawe nta nubwo wowe wananderera urimo urabyumva ngaha basi mbarume ibiryo ndashonje nakubwiye ngo haguruka ugende ujye guhaha uze uteke urye ndakugaburira wakoze iki mazi wavomye akazi wagiye ukazana irasiyo ya saa sita ndakugaburira wakoze iki ubuse nakorane nuko ukuntu mwana ufite amaguru abiri ufite amaboko abiri birasa ufite mu mutwe ndati wamvunye ukuguru uri kunyorera ko ntakibasha narakuvunye ubu kukuguru sikuze aratatse none se uwo bwa ku telefone ugeze mentioning my name have you mentioned my name your name se nayimunishinga gute nayimushinga gute nta kikuvaho erega burya n'umuntu niba unankunda ese ubundi byo uzankunda oya shaka turyamana reka nkugire inama noneho yakagabo nta nama nkeneye matibo reka ndayikugira ko rundi gushaka ugiye fata amafaranga wenda twari no kurya uyu munsi ugende yaguremo uwo muntu aje kugira inama utangiye kumufira nta kintu kigaragara nagufuhira se none se ushaka ko turyamana naguhaye urukundo nkakubwira ko nkukunda ntabwo wigeze uvuga ko nkunda nawe uvuga ko nkunda wibeshya urabeshya nashatse kuryamana nawe se hano kugasatira nandazi nandazi indaya se uryamana uyikunda ntabwo uyikunda nyine ubanye ndi indaya nyine kuko umuntu ukunda nta nubwo tuvuga ngo turyamana umwanya ahubwo utanya kumutereka ukajya mu rukundo yes Matebo ushaka kwivugisha gutyo umunsi ngakurarana atari ibyo ngakutumura ngewe sawa turebe erega kangugira ndacyakugira ndajya nkumenyesha yuko niba ufite gahunda yo gushaka undi mugore ese Karine yagutwaye iki Karine nimba ifite ibibazo bye by'umwana we ukabumva ushaka kuba gusa runa makosa na yawe warafasha na mukingirana sinzi ngo aragukubita ubundi bamukubita gute agukubita gute umuntu n'umugabo ubona urukumbira gutyo nabikubwiye nakubwiye ngo ikibazo ntarabona nitakorya niba mvuga ngo ukumbira wowe uzi ko niso nanjye niyo mpamvu ari amajipo nazanye navanye mu cyaro zigo nyambara nanyavuga navuze ngo ndajya nambara ino pantaro y'icyuma bavuga ngo ikariso y'icyuma none ipantaro ni y'icyuma ntago uzayifungwa n'imana rwaye uburenganzira bwanjye ntago urwere rwa tata ujye gucinya undi urwembe bitatatara ntago rwayikata ntago rwayikata urwembe rwatatara cyane ubwo uzaze ngo do nkujya isura yawe mitenyigira wakakinga ushaka kwirukana katuvira mu rugo kumva ntago uri gukina nawe nyirukana tabamagara kandi batabwo ibintu byose washaka kumamagara ntabwo ufite gahunda yo gushaka undi mugore mwana ryanye wowe byane imbere kandi naziko niba nakari nakubwije ukuri ko afite umwana inde birasa kandi navuye ko umwana we afite ibibazo yagiye kumureba ariko none ugiye nta nagatungo ufite nta mukingo Karine baza ko nashaka umugore akabiri gukora mushatse none akurusha gukora nta atabizi please excuse me well so wigize ngo my boss don't my boss anymore you are like my
husband. You are like my husband. Hey! Reka nkubwire nuko bakwigondera hasi pante yawe. You are like my husband. You are not going to. Ndagufata ku ngufu noneho. Ngaho ngufate. Ngengo mundu. Ubu wowe urarwaye wowe. Hica uragaramye Latifa nakugaburire. Njyewe birasa. Ewe nkwitura ibikapu wajugunye hanze se. Nkwitura yuko wambwiye ngo ntabwo wavukana n'umuntu usa nanjye se. Nkwitura iki birasa? Ariko rati uribuka amagambo tukaba tubwenge nawe twicaranye muri salo. Arambwira ati birasa. Uyu mushiki wawe uzamwiteho bishoboka byose. Kuri mushiki wanjye bizi neza ko nakwitayeho mu buryo bushoboka bwose. Kuki wumviranye ko mukunkorera ubugome koko? Genda umuzure agaruke abinyibutse kuko ndabizi nawe uza kuba ubizirikana ntiwari kutujugunya hanze nkaho turi ibishingo ujugunya mu kimoteri birasa. Iyo uza kuba ubizirikana, iyo uzirikana amagambo yakubwiye uburyo ugomba kutwitaho, ntabwo nari gupfuka hasi ngo ngusabe imbabazi nurangiza uturutisha umugore wawe. Data aramuzi. Ndaho basi ni mumbabarira nsabye imbabazi. Bati nsabye imbabazi pe. Nakubabariye. Hari ikindi ushaka? Imbabazi urazifite pe. Hari ikindi wifuza? Ati ni izina ry'Imana ndashonje. Ariko uzundi umuntu ungana nasonza. Basi nubwo kuba uri ku ntungu. Basi nubwo mwama duke gusa kuko ndabizi neza yuko ibi bintu byose biri kuba mu bifitemo umugambi. Nta kirere wakagombye kuba uri kunyitaho. Mwaramutwaye. Kirere ariko muri abashuti. Ntabwo ajya kwibira ibiryo. Ushonje ute? Ushonje ute? Birasa kugira ngo nkugaburire. Nabisukira mbwa abaturanyi baharuguru. Wowe aho kugira ngo nkugaburire. Nabihimbwa. Kuko byibura nazatambuka no mu nzira nijoro ikanamperekeza burya imbwa iribuka cyane. Naho wowe wonse ibere rya mama ukanabyibagirwa. Wari umuntu wo kugirirwa neza wowe. Ugaburire. Haguruka ujye gukora nyine nurangiza uhahe utekurye. Randeba wiki. Nta mugabo uzabona. Nangize ngo ugiye kuvuga ko ari wowe uzanshaka. Natereka nkubwiza uko. Ukubona nyoka ashaje niko nawe uzasaza. Kandi ngiye nkubwije ukuri birasa. Birasa ntabwo nzasaza nkawe. Birasa nta nubwo nzasaza mbere yawe. Urimo urabyumva neza. Nta nubwo nzasaza ukiriho. Urantega iminsi se nka ndi ikigome njyewe. Uri ikigome. Kandi ubu nakwereka. Tony. Muri iminsi nimaze iminsi ifite ibibazo na Karine ngira ngo najyaga mbikubwira. Ndanabizi ariko na Karine uko mvugisha. Ubu rero ndagize cyaravuga ati nkajya kure umuhungu wanjye. Arabishegera. Ndamureka aragenda. Wagize neza kumureka akagenda. Nagize ukuri pe. Nagize. Ndetse natita ku mwana wiwe ninde uzamwitira ku mwana. Icyo pfa nawe nicyo ngicyo. Ako bujya wamagaye ngo ngira inama ukaza uzana ibintu byo ukasi ibitekerezo byawe. Ako bujya ngushikiye mu mafuti. Ubu urabona Karine natita ku mwana wiwe ari nde uzamwitaho. Uwo mwana we uvuga uramuzi birasa. Uzuyobe ko birasa kubizi neza ko birasa dufitanye ibibazo. Kubizi ko birasa dufitanye ibibazo kuva bimeze nk'akaranda. Nimba ari umwana wa Karine, nimba atari umwana njye nibyo nzi. Urukumva ko nyina n'agaciro bimwe. Ko birasa yaransuzuguye. Ugerekaho nyina Karine. Namwaye mwitangirizwa. Anya hejuru inkonje za buri munsi kumpimira ibyo kurya kubari ibishyimbo byo guteka. Hanyuma none ubwo urumva byose byamubuza kuba yajya kwita ku muhungu we. Tony ndashaka kubwira ko ngiye ntagikeneye kubana na Karine. Aka kanya se
kanya se kanya aka kanya urumva wumva ushaka gutandukana na Karine tugomba gutandukana rwose ubwo si ibyo bintu mwabitekerejeho nabitekerejeho na Karine najya kuva ahangaha nabanje kumubaza nimba ritari gukora divorce nanjye arambwira ati nditari kandi ibishaka byose turabikora agenda gutyo ako disi wawe umwana ubu se urumva nutandukana na Karine inyungu wumva ubifitemo ni izihe umefitemo ese wishimiye kumara kuri stress hanyuma se nutandukana na Karine bizagenda bite azagusohora mu nzu ariko yakaraka ese ubundi ikibazo gihari ni ikihe njye barambwira nk'ibintu bibiri ikibazo ufite ni iki ikibazo ufite ntabwo cyumva kuba Karine agiye kureba umwana we ariko ubundi ubwira iki umwana we wabyanditse ese ubundi birasa mu piki siko wagira ngo birasa mu nganya imyaka ubu se nirwa nicanga ndi guhamagara buri muntu wese umunsi n'umugenzi nta kazi nari mfite kameze neza afite imodoka naratengamaye mfite inda yaraje urabona utatangiye kugenda ese nturambirwa no kwicara jya uhaguruka urambura amaguru urebe hanze uko bimeze birasa nubwo wari usinzirira aho ngaho gusa nicyo ushoboye barangiza ngo bakugaburire ubwo se umuntu yanahera he siko byarutwa nuko wakwicara hariya kuri gate ukaba umurinzi w'igipangu byibura ariko ukagira akazi ukora siko nayigize umuntu muri kubwira gutya si nguyu se ntituri kumwe siko Birasa azi kugenda ku birwa ngano ariko azi kuvuga yanahaguruka akagerageza ntabwo babishobora byurabizi wese tukamugaburira kuzi ko Birasa nukuri amaze iminsi atarya ngo iki se tukamuha ibiryo akundi uri muzima wowe uri muzima uri umusazi uri iki yakoze iki kugira ngo umugaburire natakara niba hari ibiryo bihari nzanira mbe niri ibeshye mbona uzana n'ikiyiko ibeshye ngaho gerageza nta soni kuzi ko niyo umuntu yakoze icyaha kingana gute bakamufungira muri gereza bamugaburira wenda bose bakamuha ibyo yifuza ariko baramugaburira ntajye muri gereza rero iyi rero ntabwo ari gereza hano nta nubwo ari mu rugo iwe niyicara aho ngaho ubu se kuzageza ryari kuzageza igihe azadusinyira ibindi se ibyo ariko ubundi ibyo ubuvuga ni basi se reka tumuhe ibiryo abona imbaraga zo gusinya ubu se ko gukura kuboko gusumira kubera arahumeka urimo urabyumva cyane ashobora kukarambura akishima aho atafata ikaramu ngo asinye ni hehe none se ubu nasinya gute mubona akaboko mwaragahinamishije iyo se si imoso uzatere n'igikumwe none se imoso urabona yasinya gute watera igikumwe ariko kandi Birasa nawe usigaye ufite n'agasuzuguro gute nsigaye mvuga nanjye ukamvugiramo mbaratarati ngiye myifashiriza no kuri mbabarira tumugaburire basirya none ngiye ngufashe iki nose bapfuye arashyira mu nda yawe se arashyira mu nda ye apfuye bakamushyingura atasangaho data akagaruka ubundi ubwo buri mu biki karantukamira iseseme urimo uranyumva ese ubundi niba ufite impuhwe zo kujya kumugaburira wahagurutse ukajya kumuhingira cyangwa ukajya kumuzanira ku biryo by'iwanyu ukaza ukamugaburira uzi ko wagira ngo Birasa wagira ngo munganye imyaka ariko gusaza ugusahurwa koko ubu urumva umurenga ukwishe ushaka ko baguha agatanya ibintu by'imirengo nakubaye kuzanya kuri nzano nawe nzakubumura hanyuma bizagenda bite Karine yaguha agatanya bizagenda bite akayima ese amategeko y'igitego ntabwo ukizi twazanye ivangamutungo nuko nagere gusanga afite imitungo tukayibanamo twatandukana tukagabana arewe se none se amategeko se ntabwo biri kwayagisha ku maradiyo na yose mugira inama nutandukana na Karine nibwo bugoryi bwonyine bwa nyuma uzabukoze mba mubwire Tony yewe gakiro nafashe icyemezo nta muntu ugimvuguruza rero mwamagaye ngo ngire inama rero ngiye kukuvuguruza mvuguruza se uranegeka umva icyambere Karine ubundi Karine yakugize ati Karine umugore mwiza we nyine ko noneho n'ikindi kintu cyongeyeho kinakwereka ko ari umuntu ufite n'umutima reba ko wabyibuze yabonye ko umwana we afite ikibazo akaba yabuze n'amahoro akaba yagiye kumureba ese ubu nta nubwo wakihangana kugira ngo ikibazo cya Birasa kibanze kirangire
byibuze izo gatanya uzazana nyuma sijye ko waba ugize ubwenge buke hafi ya ntawe birasa hano kuri njyewe Gakire uri kunona ku mutima ibya kane birasa ntabyo nitayo ariko reka nkubwire uzi ko buriya nubwo birasa mwagiranye ibibazo ugahomba ari imitungo urimo ni ya nyina birasa sibyo ari birasa waguhombeje ni umwana w'umugore wawe ubundi icyo utumva ni iki byavaga muri hamwe bijya ahandi n'ubundi byose ni bimwe usibye umunwa w'abantu namwe mugira imitungo niyo muvuga imitungo ni ya Karine imitungo ya Karine ubundi ngiye mubwire ikindi mba ntagira imitungo nanifite cyangwa niba nafite hanyuma uri kwihutisha gushaka divorce kuko Karine agiye kureba ko njye ndambiwe agasuzuguro ka Karine ndambiwe kuba umeze nk'umugabo w'inganzwa n'umugabo w'igikorere nkanjye kwirirwa umugore nkubita inkonji ancisha munsi y'ameza nk'imbeba n'injangwe ese ubwo wowe nuko ushaka nzubaka urwo rugo ni ukunda imitungo se nkabaho mbabaye aho kugira ngo mbe imyaka 100 mbayeho nabi nabaye imyaka 2 nkabaho neza arewe si amari byo ngubwira nuko rega wakameje gushaka divorce uzakurahe undi mugore nka Karine nagazaga uzakurahe undi muntu wihangana nka Karine reba guhaye amafaranga urayangije uratuje wirirwa wicaye mu rugo Tony iryo jambo nyakuri mbwira uzi ko ari wowe yaheregese n'inuza nk'imbebe ry'ubunyobwa arayangije biryo wagunundwa se wowe kari kuvaye hari undi muntu wari atari wowe wari yanganike ukavuga ngo narangije rero kandi twasangiye tuza rero Karine rero wumve ko ayo mafaranga wangije nubwo nyine wayanyangizagaho umenya aho yaturutse byibuze umenye ko uwo muntu wayaguhaga n'ubu byibuze umufite yaguha nandi bundi hano hari ibiryo bihari byanditseho birasa birahari basi njye nabishaka stock iri hari igenewe abantu bangahe igenewe abantu bangahe 3 sijye wabihake haguruka ujye guhaha n'ibindi haguruka ujye guhaha n'ibindi kire umva ibyo nyokoboje kuvuga genda uhahe n'ibindi ubundi agutekera urye si ubwo umufitiye impuhwe oya si impuhwe ariko nuko umugabura kugira ngo byibura rye nawe arebe uko byagenda uko angana se ubundi arashonje urabona ashonje umuntu ushonje asate urabona asa n'inzara arasa n'inzara reka rero nkubwire ubundi niba ushaka no kujya kumugaburira haguruka ugende ufate ku mafaranga yawe ugende umugurira ibyo kurya no kuri ibyo nabikora byo binyemereye no kuri nagenda nkabikora nkabimuzanye ariko hano muri iyi nzu nta biryo byanditseho birasa biri hano kandi karara sinzongeye kumva uza kumbwira ngo tumugaburire ngo muri gereza bararya ubundi se yarafunze hari pinguri muriho ntasohoka akajya hanze akagaruka akinjira mu nzu ntaryama kuri matera muri gereza barara kuri matera ariko ubwo mwagiye mureka ubutesi ariko rati waba uzi uburyo inzara iryana inzara iraryana birasa impamvu ntayizi rero reka nyikubwire ni uko data yakoze cyane agakorera ibi byose ushaka gushyira ku mutwe wawe no mu biganza byawe urimo urabyumva niyo mpamvu ntagakwiye no kumenya inzara ariko urashaka kuyinyigisha kandi ntibizashoboka ntabwo bizakunda data yarihirinze kugira ngo mbe nsa gutya mbe ngana gutya ariko urashaka kundaza mu kimoteri ntabwo bizagukundira hamahuriro wumve papa wa birasa ninde papa wawe iki njye nawe turavukana njyewe mvukana nawe wiyibagije aho data yagukuye cyangwa mbikwibutse gusomera igitabo nguha amateka yawe nonaha watumye nyamenya ntarabyigeze no kubishaka ntanatekerezaga yuko wowe twaba tutavukana ariko byose narabimenye kubera wowe hano ngo urashonje ubundi wabayeho urya imitsi ya data icaraho noneho byibura ibyo wariye nawe bigufasha iminsi mikeya
bwamukorera azaguhembe. Nasi ibyo hanze ngende mbimuzanye. haguruka ugenda ubizane. Nakubwiye ngo hano nta biryo bya birasa bihari, genda ukore ku mafaranga. Ninumva wakoze ku mafaranga nashyize hariya urajyana nabyo. Birasa ntabwo njye navukana nawe, ariko ni nawe wabanje kubimbwira. Ntabwo aka kanya rero inzara ikuriye aribwo ngiye kuba mushiki wawe, aribwo ugiye kumbera musaza wanjye. Hoya ntibikabe ntibizanabeho. Ibyo navuze nibyo ntabindi. Njye ntabwo ushaka kongera kubana na Karine. Ariko urakomeje? Yes, ndakomeje. Ndakomeje pe. Kandi Tony. Buriya baca umugani ngo akora njeceke. Ushatse washyigikira. Ntabwo nagushyigikira. Muhigiye gusenya urugo. None se kamubaza ikibazo kimwe. Ndakumva. Amateka yanjye ntabwo yazi. Undi muntu yazi njye ntakibazo. Ndabizi. Waritse ubwana. Ngatandukana na Karine. Hasi iri kunga ngo ndeke ubwana ngo ushyigikire mu byo urimo. Erega ndashaka. Ese ko utari kunga icyo ushaka kunga? Ndashaka ntandukana na Karine, sibyo? Tugurisha n'imitungo. Tugabane 50 kuri 50. Urukumva? Urabizi kuri umugore wanjye n'undi wari umugore wanjye dufitanye umwana. Ese nzaguma kuba n'umugore utambyara kandi ufite umwana. Ndashaka umwana wanjye akura mu biganza byanjye. Nubwo nakererewe ariko nafatira bigeze. Urumva? Nkazana imitungo nawe ukafatira tugateranya bikabijana kwijana tugakomeza ubuzima. Gakire waba umwana. Ubu uri umushaka ko mpemukira Karine. Inshuti yanjye magara nze mbane nawe. Nze mbane nawe. Mbese wanze guhemukira Karine? Ugiye gutatira iryango dufitanye amaraso. O kugira ngo mpemukire Karine. Nahemukira wowe. Sinzongera kukubona. Cyane. None reka nkubwire Tony, sibyo? Subwo bushuto ufitanye na Karine ushaka gusigasira. Akubwo wowe ushyize muri roje. Nigo uri kwanga kugira ngo usigasire ubushuto ufitanye na Karine. Cyane. Noneho ngiye kumena umuceri. Urumva? Nzabwire Karine zero kugeza kuri Z. Umubwire iki se? Ubwire ko dufitanye umwana nge nawe. Niyongera no kugusuhuza cyangwa uramuzi nawe n'intare y'ingore. Urumva? Azakuhekenya akumira agucira uko bacishaka rero. Hanyuma se biza kumarira iki? Amarira iki? None ko utari kushyikira se kandi ushaka kudufatikanya. Dufatikanye tujye mu mitungo ya Karine. Inshuti yanjye magara, inshuti yanjye yamfashije kubaka inzu. Gakinda byanze. Umuntu yamukirwa n'uwazi va mu bugurye. Ngwino dukomurye. Gakire twumvikane. Ujye uvuga ikintu wanatekereje. Ese Tony uri muzima cyangwa uri muzima? Ubu nari nzi kuziye kuza ngo udufatikanye. Tubumwe ureke ibintu byo kujya uzongera ugenda. Ubundi se ubona uri umugore wawe. Uba abakozi ibyo nanjye batazi nibiki. Ariko reka tuvuga ikintu, tuvuga ibintu dusubira ibindi. Niba uri umuntu mukuru utekereza, uzi neza ko Karine ari we muntu wenyine ninjye njyenyine abwira ibye. Ninjye avuga ati niyo ababaye niyo ibintu byamucanze nigeze akavuga ati gutya. Hanyuma yumve ngo noneho ngiye n'umugabo we turi kubana. Tony ngiye Karine twarangizanyije ntazagaruka hano ntakiri mu mutwe wanjye sinamushaka. Were ndimo mushyigikiye sinzi ikibazo ufite. Wende gashaka guha amahirwe kugira ngo ubuzima bwawe burenovere. Urumva? Tubeho neza. Mve muri imihangayiko. Urumva? Rero sasa umwana namureze njyenyine. Hano uzi ko ari uwawe. Ariko urabizi. Ushaka uzabivuge. Nzabivuga. O kugira ngo mbane nawe. Ndanagiye niba ryo wanampamagara. Nushaka uzabivuge. Bataza ugasanga bibaye ibibazo. Bigira ngo bikana n'igendera atagira uko kazangira uko hawe. Arewe. Ye? Ni kwa Kimara. Ibyo biryo bihawe nande? Ubihawe nande ra? Sana nta kugihaha mu. Ninde guhaha bino biryo? Arewe. Wahisemo kujya guhaha ibiryo muri restaurant. Ninde ubizanye?
ninde uyizanye inde ntabwo uzi no kuvuga se uzi ko nakwasa urushyi muri ibyo bitama ukabasha kuvuga ninde uzanye bino biryo Karara Karasi gansuzugura bene aka kageni amafaranga muyakuye ko amafaranga yose nari nakwatse ni Latifa yamuhaye akora Latifa nawe ni umugambanyi Latifa niwe wakuguriye bino biryo yego hanyuma se kuki bataguha ibyo batetse hano abinyine none se kuki baguha amafaranga yo guhaha ibi ngibi muri resitora ariko ndeka nkubwire rero urumva ushonje urumva ushonje yego uransinyira za mpapuro so ntazisinya gute muri ukuboko gusinya mwara ndagufashe kwarahindamiranye koko urasinyisha kari akaboko ntabwo umuso ntabwo bikunda ndagufasha kano kararamba mbwira se ko uzabisinya kano kaboko nkuvure gakire yego nubikora nzabikora okay uzabikora none se inyama zariho ziko zirimo guhumura waziriye kuri kumara nta nyama ririho uzabirya wemeye ko ugomba gusi z'ubuhamba bariye akatotenda mbiri ngese wambabariye ukansubiza imitungo y'umugabo wanjye wambabariye ukansubiza imitungo y'umugabo wanjye ibi byose ni imitsi naruhiye kuva nyishakana na mubiri kugeza aho abura ubwenge akakwandikaho imitungo twavunikiye turi kumwe akanteshereza abana agaciro sigo mama wambabariye nkarya kuko nshonje reka turebe harya ngo iki nacyo kiravuga uzasinya cyangwa ntabwo uzasinya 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 cyangwa ukuremo amaso n'ikayi uzasinya nzasinya oya wirira oya beshavura imana irakoze wanyuze